Mu ma saa 2 za mu gitondo, akayaga karahuhera mu rugo mbonezamikurire y'abana bato rwa Nyarugunga, mu karere ka Kicukiro, mu murwa mukuru Kigali. Ndabona abana bato bari hagati y'imyaka 2 kugera kuri 6 bari mu mashuri, bagendeye ku byiciro bishingiye ku myaka yabo. Uru rugo mbonezamikurire y'abana bato rwa Nyarugunga ni rumwe mu ngo mbonezamikurire y'abana bato zisaga 4000 zimaze kubakwa hirya no hino mu Rwanda. Ni ingo zitangirwamo uburezi n'uburere bushingiye ku nkingi eshanu mu buryo butari bumenyerewe mu Rwanda. Izo nkingi z'urugo mbonezamikurire ni izihe? Jean de Dieu Mation ni umuhuzabikorwa w'urugo mbonezamikurire y'abana bato no kwita ku miryango ruri i Nyarugunga. Tugira serivisi zikubiye muri components eshanu: uburezi, ubuzima, imirire, isuku ndetse n'umutekano. Nko mu burezi, dukangura ubwonko bw'umwana binyuze mu mikino. Hanyuma mu buzima, kwita cyane cyane kureba ko umwana imyaka ye niba ijyanye n'ibiro afite. Hanyuma imirire, hano tugenera abana igikoma kiba gifite intungamubiri, tubagenera kandi indyo yuzuye. Indyo yuzuye ni igikorwa dukora rimwe mu kwezi, tukita cooking demonstration, tubifatanya n'ababyeyi babo. Kimwe mu bisubizo izi ngo mbonezamikurire zitezweho cyane ni ugukemura ikibazo cy'imirire mibi mu bana bato gikomeje gutera inkeke. Ababyeyi bafite abana barererwa mu ngo mbonezamikurire bavuga ko batangiye kubona impinduka nziza zitanga icyizere ku hazaza h'abana n'umuryango. Aba twaganiriye barimo abo mu majyaruguru y'u Rwanda no muri Kigali. Ikinyuranyo kirahari kinini cyane. Abana bacu babaga mu ngo bameze nk'abashumba, aha n'abana b'abakene batabona uko bajya kwiga mu mashuri y'inaha i Kigali ahenze. Ariko tubonye iki kigo cyaradufashije, abana bacu bagize umuco, barize, bazi gusoma, bazi kwandika, bazi umuco. Tubona ari iterambere rihambaye. Bose twaranezerewe, turishimye. Abana bacu tubona hari abavuye, hari n'aho bashyitse. Hari icyo byakemuye, bitewe n'uko nka mbere najyaga nko guhinga, naza yenda umwana yiriwe nko mu rugo, nkamuha ibiryo bidashyuhije, ese bitarimo imboga. Ariko bitewe n'uko badushishikarije kujya tubashakira intungamubiri, umwana nawe ubwe warava ku ishuri, namuhereza ibyo kurya, ati: "Mama, ntago ndya ntabanje gukaraba." Ndatangira wenda mvuga uburyo ki nari mfite umwana wa mbere urugo mbonezamikurire rutaraza. Uwo mwana yabashije kugwingira, ntabwo yagize ubuzima bwiza. Rero aho urugo mbonezamikurire ruhagereye, twabyaye undi mwana wa kabiri. Uwo mwana wa kabiri, kuko twari tukimara kwigishwa uko agomba kuregwa, twamuteguye akiri mu nda, aravuka. Ubu ngubu mu gukura akura vuba vuba. Urugo mbonezamikurire rwamariye ni uko abana banjye ubu ngubu bafite ubwenge, bafite isuku, bafite imibanire myiza n'abandi, kandi bafite n'imirire myiza. Nta kugwingira kwahabaye kubera twamenye kubategurira indyo yuzuye. Ababyeyi bemererwa kujyana abana mu ngo mbonezamikurire ni abatishoboye. Urutonde rukorwa ku bufatanye n'inzego z'ibanze hagendeye ku bababaye kurusha abandi. Nubwo izi ngo mbonezamikurire zitangirwa ubuhamya bw'akamaro zifite, haracyari ikibazo cy'ubuke bwazo. Gusa Minisitiri w'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango, Esperance Nyirasafari, avuga ko hari gahunda yo kugeza ingo nk'izi muri buri kagari mu gihugu hose. Tukaba twifuza yuko muri buri kagari hagera urugo mbonezamikurire y'abana bato. Mu ibarura duherutse gukora, hagaragaye ko mu gihugu hamaze kugera ingo mbonezamikurire zirenze 4100, ariko intego ni uko izi ngo zongerwa na serivisi zose zihatangirwa zikagera ku bana benshi bashoboka cyangwa se bose. Madamu wa Perezida wa Repubulika, Jeannette Kagame, we yongera kwibutsa ababyeyi ko batagomba gutezuka ku nshingano zabo kugira ngo ingo mbonezamikurire y'abana bato zigere ku musaruro witezwe. Dukwiye kuzirikana ko gahunda mbonezamikurire y'abana bato atari ukugira urugo rwo gushyiramo abana gusa, ahubwo ni serivisi zikomatanije bahabwa. Ni za nkingi eshanu batubwiye, ndetse bikagirwamo uruhare n'ababyeyi bombi. Hano ndasubiramwo umugabo n'umugore. Abahanga bagaragaza ko ubwonko bw'umwana bukura ku kigero cya 60% mbere y'imyaka 3, hagati y'imyaka 3 n'6 bukagera ku kigero cya 90%. Iyi gahunda mbonezamikurire y'abana bato izafasha guteza imbere imikurire y'abana no gukemura ikibazo cyo kugwingira kiri kuri 38% mu bana bari munsi y'imyaka 5. Peter Muyombano, Flash TV.